uyu mwarimu witwa Harerimana Pascal urufite imyaka 27 y'amavuko wakomokaga mu karere ka Rubavu akaba yigishaga ku kigo cy'amashuri abanza cya Mubago cyo mu murenge wa Nkotsi wa karere ka Musanze kuri ubu yaracumbitse mu kagari ka Cyogo mu murenge wa Muko wa karere ka Musanze ari naho yiyahuriye. Amakuru y'urupfu rwe ngo yamenyekanye mu masaha ya saa saba z'ijoro ubwo basaga gunya kwigendera yimanitse mu mugozi yapfuye. Bamwe mu baturage twaganiriye batubwiye ko amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yamenyekanye dore ko ngo byanabatunguye bikaba bera n'urujijo. Twahageze noneho uwo babanaga hano mu gipangu w'umuturanyi we ubwo niwe dutabaje nawe atabajwe nabo yoherereje mesaje yuko agiye kwiyahura, yohereje mushiki we, yohereza fiance we yuko atazongera kumubona. Atwe twaguye mu gahwe twashatse ikintu cyatumije yiyahura, nta muntu wino bari bavugana nabi kiratuyobera kumva tuguye mu kandu. Nihagera nagiye kureba aho uwo muhungu yiyahuriye, twasanze akagozi agasupanete banikagaho imyenda, twasanze yagaciye niko yakubye kabiri akashiramo no muzozi. Noneho arangije ya ntuza urugi yarusizemo iserire arayifunga, ariko mu cyumba yararimo irido yaritwikuruye. Irido yaritwikuruye ntabwo yarisunitse kugira ngo batamubona. Ubwo noneho ngo nijoro amakuru twumvisije ngo nijoro ya telefonye ngo umukunzi we ngakunda baramubwira ngo uyu munsi ni wo munsi wa mbere mbonye. Twaganiriye na Mbyarihe Celestine umuyobozi w'ikigo cy'amashuri abanza cya Mubago uyu nyakwigendera yigishagaho, maze avuga ko uyu mwarimu nta kibazo na kimwe yari amuziho cyatuma yiyambura ubuzima dore ko ngo yabanaga neza n'abandi barimu bagenzi be ndetse n'ubuyobozi bw'ikigo, gusa ngo nabo bakaba batunguwe n'amakuru y'urupfu rw'uyu mwarimu wabo wiyahuye. Bose ndagira ngo mbamenyeshe ko byadutunguye wenda nkurikije uko nari muzi yari amaze imyaka ibiri yari umwarimu wanjye ku kigo cy'amashuri abanza cya Mubago, ariko mu by'ukuri yari umwarimu mwiza w'intangarugero, ahubwo ku mibanire n'abandi barimu nta kibazo yari afite nanjye ubwanjye n'ubuyobozi bw'ikigo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muko Bisengimana Janvier yavuze ko amakuru y'urupfu rw'uyu mwarimu bayamenye mu masaha ya saa saba z'ijoro batabajwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, gusa ngo nta mpamvu iramenyekana yaba yatumye uyu nyakwigendera yiyambura ubuzima dore ko ngo mbere y'uko yiyahura hari bamwe mu b'umuryango we yabanje guhamagara kuri telefone abasezeraho ababwira ko arambiwe kubaho kuri iyi si, gusa ngo ntiyababwira impamvu yiyahuye. Hari mu gihe cya saa saba z'ijoro n'iminota 25 ubwo yamenyekanye amakuru y'uko hari umusore yari umwarimu kuri mu ishuri rya ribanza rya Mubago mu murenge wa Nkotsi, aho akaba yari acumbitse mu murenge wa Muko, akaba yari umwarimu mu mashuri abanza. Menyekana ariko yiyahuye, abantu bagenda baca urugi bageramo basanga uko byagenze yapfuye. Mu makuru ngo icyakozwe bivuga twashe kuvugana iwabo ko telefone yari ihari, dusanga yagejeje kuvugana iwabo ndetse agenda n'abasezeye bababwira ko batazongera kumubona ko agiye yumva arambiwe kubaho, ariko impamvu ntayo yagaragaje. Ubu ni bo bahageze bamaze kuhagera na RIBI ndetse n'inzego z'umutekano, aba ngaho ko bifata umwanzuro nyine ko ajyanwa kwa muganga kugira ngo bamupime bakore utubuzi bamenye icyaba cyamuhitanye cyatumye yiyambura ubuzima. Kugeza ubu nta yandi makuru wenda yaba yashakishijwe ngo hamenyekane cyatumye yiyambura ubuzima kugeza ubu ngubu niko wagitwite. Kugeza kuri isa nta makuru ahari ko n'ababyeyi baduhakaniye, ndetse ngira ngo mbere y'uko afata n'iyo cyemezo wanjye ugana na mushiki we bapanga ibintu byo mu rugo kunyuma babeze bavuga ati reka tubiyorere, ndumva ntakeneye kumenya gukomeza kuba kuri iyi si, ndagusezeyeho ntuzongera kumbona. So bivuze ngo rero nabo mu by'ukuri mu gihe bagishakishaga akimara kubabwira batyo babiganiriyeho, nyuma babaza kumva telefone itariho. Bumvise itariho nibwo bahamagaye undi mwarimu basanzwe baziranye mushiki we bari baturanye mu gipangu, noneho ngo agiye kureba nibwo agiye kureba asanga byagenze mu by'ukuri nabo ntuye ko isa nta makuru afatika turamenya icyari muteye. Uyu mwarimu Harerimana Pascal w'imyaka 27 y'amavuko wiyahuye yakomokaga mu murenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu, akaba yari yaraje kwigisha ku kigo cy'amashuri abanza cya Mubago giherereye mu murenge wa Nkotsi w'akarere ka Musanze, aho yari amaze imyaka isaga ibiri yigisha kuri iki kigo. Gaston Irembere, BTN TV.
Na amahugurwa amaze iminsi icumi yateguwe na Arapi ku bufatanye na Kigali Reida Clust, yitabiriwe na bamwe mu basanzwe bacuruza ibikomoka ku ruhu ndetse n'abashaka kubyinjiramo. Berekanye ibikorwa bigiye bitandukanye muri iyi minsi icumi bagiye bakora. Ruhande rw'abahuguwe bavuga ko aya mahugurwa abafashije ibintu byinshi, cyane cyane bijyanye no gutunganya uruhu ndetse no kuba bakoramo ibikoresho bigiye bitandukanye. Nkaba naraje mu mahugurwa yo kwiga gutunganya uruhu dukora muri ibyo bintu bikomokaho. Rero muri make icyo nkuyemo ni uko menye ukuntu uruhu rukorwa uhereye kuva rukiva ku itungo runaka, rukiva ku itungo rugakomeza rukagira muri process yo gushyiramo produit chimique rukagenda rurangira ari ugukora bwo ari ukugira byose muri process zose ko zimeze. Nkuyemo ubumenyi bwo kuba nanjye nabwitunganyiriza mu gihe runaka ntukeneye atari ngombwa ko ndutumiza hanze. Ngiye kubanza gushimira umuyobozi wa Kigali Leza Cluster n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu muri rusange baduhaye ano mahirwe yo kugira ngo tuze gukora ano mahugurwa. Namugurwa ibintu twavanyemo ntabwo ari ibintu tugomba kugenda ngo twicarane, ahubwo ni ibintu tugomba kugenda tugasangiza abagenzi bacu batagize amahirwe kuba bakwatendinga ano mahugurwa. Bivuga ngo ibyo twafanye ahangaha tugiye kubibyaza umusaruro, duplatika ibyo twize ahangaha tunabisangiza abatabashije kugira amahirwe yo kugera hano. Nabivugaho byo amasomo twafashe adusigiye ibintu byinshi cyane, byinshi kabisa. Ntabwo twigeze duta umwanya cyo twakoze cyo twize byinshi kurusha ahubwo iminsi twafashe. Tugiye kubibyaza umusaruro, Rwanda batwitege. Janda Muru ni umuyobozi wa Kigali Reida Clust, yashimiye ubuyobozi bwite bwa leta ku bufatanye bakomeje kugenda bagaragariza mu rwego rwo guteza imbere ibikomoka ku ruhu. Murakoze, nitwa Kamere Janda Muru, ndi umuyobozi wa Kigali Reida Clust. Amahugurwa twateguriwe na leta yacu binyuze muri Minicom bafatanyije na RP. Nibyo gushimira leta yacu, dushimira na Minicom uburyo irimo guteza imbere isegiteri, iteza imbere ibikomoka ku muntu uruhu, iteza abanyarwanda n'abaturarwanda imbere kujya bakaze ubumenyi. Murabona ko ibyo bize babishyize mu byo bakora, mubonye ko impu bazibyajemo inkweto ndetse batunganya n'impu ziteye amarangi. Murabona ibyo kwishimira ku bakora ibikomoka ku muntu. Ibyo kwishimira no gushimira Minicom na leta yacu, kuko uruhu ngubu rusa nk'aho leta yacu yaruhagurukiye, kuko dushimiye n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ubu rwose uruhu murabona ko mbese iri imbere impu ziba zifite agaciro binyuze muri leta yacu, kuko irimo gukora ibishoboka byose kugira ngo uruhu rwongere rugire agaciro. Abahuguwe bagaragaza imbogamizi z'ibikoresho batumiza hanze bibagoye, ariko uwari uhagarariye Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu gusoza aya mahugurwa yavuze ko bari bukorerwa ubuvugizi ibikoresho bifashisha batunganya ibikomoka ku ruhu bikaba byakurirwaho umusoro. Mugera ku rwego mwumva mukeneye gutumiza izo raw materials, yaba izo chemicals n'ibindi byabafasha, twebwe na Minicom izina rya government kuko amategeko uko agenda akorwa nuko agenda ashyirwa mu bikorwa agenda abafasha, tuba tuyazi atandukanye. Hari nk'itegeko rihari rishobora kubahesha gusonerwa imisoro kuri izo kemikozi bitumiza. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubwo twageraga muri risoko riherereye mu kagari k'Inteko uko mu murenge wa Jari, aho bivugwa ko ryubakiwe abara bazunguzayi, twarisanzemo abacuruzi bagera nko kuri 15 bonyine, aho bigaragara ko ibibanza byinshi bibereye aho. Twifuje kumenya impamvu ari bake kuri uru rwego badusobanurira muri aya magambo, ndetse banagira icyo bisabira ubuyobozi, aho bavuga ko bamwe mu bari nyuma y'iki kibazo hazamo umugabo witwa Viateri. Twebwe twari abadamu bashaka kwiteza imbere, hanyuma hano haza abatangiye muri risoko, haza abayobozi batubwira ko tugomba kujya mu matsinda bakabitera inkunga, barangije batuzanira ko tugomba gusinyaho. Twasinye ku mpapuro zirindwi, izo mpapuro zirindwi na perezida w'itsinda yagiye asinyaho, tufunguza na konti muri sako aho amafaranga azasohokera. Turasinya ibintu byose birarangira. Bimaze kurangira impapuro tujya tugura mvira y'ijana tukazishyiramo izo mpapuro zirindwi zose. Guhera ubwo ngubu
twategereje aya mafaranga turayaheba impungenge kugeza uyu munsi dufite impungenge y'uko amafaranga ashobora kuba yarasohotse akaba yaratwawe n'abandi abo twari tukazishyura twishyurira ubusa nkurikiye kuri icyo ngicyo nari mfite ikibazo cyo uko dukorera hano muri iri soko ku mpapuro twagiye dusinya tukabona na kimwe twigeze tugeraho ku mafaranga yadushiranye turi gukoresha impapuro tukaba twarabuze iyo inguzanyo ya VIP batwemereye bari batwemereye ibihumbi ijana bivaho batubwira 50 turayasinyira batuzanye impapuro turuzuza impapuro zigo mu mudugudu tujya gusinyisha ku kagari batuzanira urw'umurenge cyane nkanjye ndi umuyobozi w'itsinda ku rutonde muri sako rw'amatsinda ngo twari tuzabonereho iyo nguzanyo ariko mu by'ukuri nta mafaranga twigeze tubona njyewe ndi umubyeyi watangiranye n'isoko nari umuzunguzayi bavuye mu muhanda bantu kibanzamo hano none twatangiye ku itariki 6/10 batwemereye ko bazaduha ubufasha bigeze aho iby'ubufasha birahinduka bavuga ko ari inguzanyo naze turazemera bati tubahe 50,000 50,000 tuvuga ko ntacyo byatumarira nta n'icyo byarangura dusabe 100,000 ubwo rero baragenda barabiganira batuzaniye impapuro ubwo twavuganaga n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari Bwana Iyamuremye François yatubwiye ko ibyo badutangarije aba bacuruzi batubeshye ni mu gihe kandi aba bacuruzi bo batweretse impapuro basinyeho ziteyeho na kashi y'umurenge wa Jari kuko ngo barazifotoje basigara na fotokopi yazo aho buri mucuruzi yasinyiye amafaranga y'u Rwanda agere ku 50,000 buri muntu akaba asabwa kuzajya yishyura 8,500 bya buri kwezi mu makuru bakomeje baduha badutangarije ko hari umwe mu bakozi ba SACCO ariko birinze kudutangariza amazina ye ngo yababwiye ko yari azi ko bahawe 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda ariko ngo akaza gutungurwa nuko bamubwiye ko nta namake bahawe aho bavuga ko inzego bireba zakurikirana iki kibazo bakava muri aka karengane Gatera Alphonse BTN TV i Kigali.